namara kugera ku ngoma, namara kugera ku bwami, azabakoresha imirimo y'uburetwa, azabakoresha imirimo ikomeye. Bazahinduka abagaragu be, abagore babo azabatwara. Haleluya, Imana ishimwe. Mwaramutse kandi nanone kandi muraho. Nitwa Eric Nizeyimana, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Dutangire dusenga Imana, dukomeze n'icyigisho cy'uno munsi. Munsi nabazaniye icyigisho kivuga ngo amahirwe ya kabiri, cyangwa guhabwa amahirwe ya kabiri. Dusenge mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ndagushimye ko wagize neza, wabanye n'abantu bawe, bana natwe twese hano mu isi. Nushimwe kuko utemeye ko dupfa tupfiriye mu byaha, ukaturokora. Uyu munsi wa none tukaba turiho dushima Imana ko tugihumeka umwuka w'abazima. Munsi nkweretse ikiganiro tugiye kujyana n'abantu bawe, ndakwinginze kugira ngo uze kumva gusenga kw'abantu bari buze kumva iki cyigisho mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Umwuka wawe wera nabiherekeze, maze bize gusohora mu matwi y'abantu, byumvikane neza. Kandi iki kiganiro kivuga ngo amahirwe ya kabiri kize kudutera kongera kwitekerezaho mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kadusome ijambo ry'Imana, dukomeze n'ikiganiro nabazane kivuga ngo amahirwe ya kabiri. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cya Samweli, ibice ni 21. Turasoma dore ku murongo tugiye gusoma mu izina rya Yesu. Ariko umwami arokora Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli, kubw'indahiro Dawidi na Yonatani mwene Sawuli barahiranijwe imbere y'Uwiteka. Nuko umwami afata abahungu babiri ba Risipa umukobwa wa Yayeli yabyaranye na Sawuli. Dusomye ijambo riri hano mu bice 21 by'igitabo cya Samweli cya kabiri, kivuye aho twumvishije inkuru y'umugabo witwa Mefibosheti, tukumva inkuru ya se wa Mefibosheti ari we Yonatani, ndetse twumva n'inkuru y'umwami Dawidi nawe avuzwemo muri aya magambo dusomye. Icyambere twumvishijemo warokotse kubera indahiro, twumvamo n'abatanzwe 7. Abazana icyigisho kivuga ngo amahirwe ya kabiri. Reka mvuge ku ijambo amahirwe. Amahirwe ni uguhigwa nyine, biva ku ijambo amahirwe, biva ku ijambo kuguhigwa nyine, cyangwa se kuba warahiriwe, kuguhirirwa cyangwa se guhirwa. Amahirwe ya kabiri rero, umuntu ahabwa amahirwe ya kabiri ari uko hari ayandi mahirwe yagize akayapfusha ubusa, cyangwa se ntagere ku ntego y'icyo yagombaga gukora. Amahirwe ya kabiri, reka ntange urugero gatoya. Niba wagiye mu kizamini cy'akazi, ugakora ikizamini ukagikora, hari igihe ugirirwa umugisha bakakubwira ngo reka tukongera amahirwe ya kabiri, kubera ko hari ibyo twabonaga wagombaga gukora utakoze, reka tukongera amahirwe ya kabiri. Amahirwe ya kabiri rero ndumva nabisobanura gutyo, ni ukongera guhabwa cyangwa se kongera gusubira mu cyo wari wakoze. Iri jambo rero dusomye riravuze ngo ariko umwami arokora Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli, kubw'indahiro Dawidi na Yonatani mwene Sawuli barahiranijwe imbere y'Uwiteka. Urumva ko hajemo ijambo kurokoka. Umwami arokora Mefibosheti kubw'indahiro, amurokora kubera impamvu. Amahirwe ya kabiri tuyahabwa kubera impamvu.
Dawidi uyu nguyu ni umuhungu wa Yesayi, Yonatani ni umuhungu wa Sawuli. Abo bantu ni abantu babiri batandukanye badafite hano bahuriye. Dawidi na Yonatani babaye inshuti, ariko kandi nanone mu bushuti bwabo buza gutuma havukamo urukundo rutwigisha ibintu byinshi, rutwigisha ko tugomba kumenya abo turi bo, tukareba n'ejo uko bizaba bimeze. Uyu Dawidi yimikishijwe amavuta ngo azasimbure Sawuli ku ngoma. Imana mu gihe Abisiraheli bari bageze mu gihugu cy'isezerano, bageze mu gihe cyo kumva ko kuyoborwa n'abami n'abatambyi no kuyoborwa n'abatambyi bitabakwiriye, kuko mu gihe cy'Abisiraheli bageze mu gihugu cy'isezerano bagombaga kuyoborwa n'abatambyi. Umutambyi wabo akaba ari we mukuru bayobora, akabacira n'imanza, akabayobora no ku rugamba. None igihe kirajya baravuga bati rero ntago gukomeza kuyoborwa n'umucamanza tubishaka, ahubwo wowe Samweli uriho utuyoboye uyu munsi, twimikira umwami aze aba ari we uzatuyobora mu rugendo rwacu rwa buri munsi, kubera ko turabona ko amahanga turi kumwe yarakomeye, afite imbaraga kubera ko bafite umwami ubayoboye. Twihute. Igihe cyo kwimika rero, Samweli arazamuka ajya kubaza Imana, aravuga ati Mana, ko Abisiraheli wampaye ngo mbabere umucamanza, mbabere umuyobozi, mbabere nabamenya, ko bambwiye ngo barashaka umwami, mubimikire. Imana iramubwira ngo genda umubimikire, ariko ubabwire ibyo azabakorera. Icyambere, namara kugera ku ngoma, namara kugera ku bwami, azabakoresha imirimo y'uburetwa, azabakoresha imirimo ikomeye. Bazahinduka abagaragu be, abagore babo azabatwara, ndetse igihe kizagera abababaza. Ariko kubera ko Abisiraheli bari bamaze kwinangira, baravuga ngo ntacyo, mutwimikire azabidukorere, ariko dufite umwami. Ibyo rero Samweli aragenda arabikora. Ngo aragenda, hari umugabo mu Bisiraheli wari witwaga Kishi, wari ufite umuhungu witwa Sawuli. Ngo Imana iragenda mu kiraro cyo kwa Kishi, ica ibiziriko byari biziritse indogobe za Kishi, kugira ngo Sawuli ajye kuzishaka, aze guhura nande n'uwitwa Samweli, bahurire amwimikisha iki amavuta ayobore Abisiraheli. Igihe cyarageze, indogobe ziracika. Kishi yohereza Sawuli ngo ajye kuzishaka, aragenda ajya kuzishaka. Bibiliya itubwira ko yazengurutse ibihugu birenga 5 ashakamo ziriya ndogobe. Ziriya ndogobe yarazishatse, ariko ntabwo zari ziri kure, ahubwo kuzenguruka ibyo bihugu byose ni ukugira ngo Imana ize guhuza Dawidi, ize guhuza Sawuli na Samweli. Baza guhura, Samweli abonye Sawuli ariko agiye, hari aho bageze ajya gushaka umuhanuzi kugira ngo amumenyere. Kera mu Bibiliya ivuga ko umuhanuzi yitwaga Bamenya, ajya gushaka uwitwa Bamenya kugira ngo amurebere niba indogobe zase ari buzibone. Aragenda ahura na Samweli. Samweli rero akimubona, kubera ko Imana yari yavuze kuri Sawuli, yari yamubwiye ngo hari umuntu ugiye kuza kugushaka, uwo ngo niwe nshaka kuri bwimike, akaza kuba umukuru w'Abisiraheli, akaza kuba umwami w'Abisiraheli. Igihe kiragera rero, Samweli aramwimika, amwimikisha amavuta, ajya ku ngoma ayobora Abisiraheli. Reka abayobora imyaka 40, ariko Bibiliya itubwira ko mu myaka 40 yamaze ku ngoma, ahubwo yamaze imyaka 2 abana n'Imana, yubaha Imana. Iyindi myaka 38 Imana yari yaramaze kumuca ku ngoma, yari yaramaze kumuca ku bwami. Imaze kumuca ku bwami rero,
irongera ibwira Samweli ngo Samweli nabwiye ngo ayobora Abisiraheli yasuzuguye itegeko ryanjye, yishe itegeko ryanjye, yarenze ku nshingano namuhaye. nari namubwiye ngo ajye kurimbura Abamaleki yere kugira umuntu n'umwe arokora, none yarokoye umwami wa Hagagi, arokora n'inka nziza ngo zimishishe. none ibyo ngibyo bitumye muca ku ngoma. genda ongera ufate amavuta uyasuke mu ihembe ngo tume mu nzu kwa Yesayi, kuko niboneye y'umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Bifurije kugira umutima umeze nk'uko Imana ishaka. Twebwe muri iyi minsi icyo dushaka, icyo turi kubwira abantu, icyo ndi kubwira abantu, ni ukwemerwa n'Imana, ukagira umutima Imana ishaka, umutima uca bugufi, umutima utabika inzika, umutima utabika urwango mu mutima wawe. Mu mutima wawe ntubike urwango, ntuhe Satani ugwaho mu mutima wawe. Nubwo mbizi ko Satani ni umwanzi w'ibyiza, tugambirira ibyiza, ariko Satani akadutanga imbere. Niko Paulo yaravuze ngo ngambirira gukora neza, ariko Satani akananga imbere nkashiduka nakoze nabi. Icyo mbifurije rero, niba tumenya amateka ya kera, igituma tumenya ari amateka ni ukugira ngo tuyigireho ibyatugirira umumaro. Uyu munsi niba tubona bagiye bagira mu mitima yabo, tukabona abantu bagiye bagira imitima itanezeza Imana, tukabona abantu bagiye bagira imitima idashimisha Imana, wowe uyu munsi ndakubwiye ngo ugire umutima unezeza Imana. n'iki Imana ishaka kuri wowe, nta kindi gushakaho, irashaka kugira umutima uyinezeza. yakureba ikanezerwa ko yaremye umuntu, yakureba ikanezerwa ko igufite mu isi nk'umuntu wayo. N'amahirwe ya kabiri nicyo cyigisho turiho. Igihe kiragera rero Imana yimika Dawidi ajya ku ngoma. Dawidi rero amaze kwimikishwa amavuta, yakoze imirimo ntashaka kugarukaho nona. Yishe Goliyati, abagore baramusingiza ngo Sawuli yishe igihumbi, ariko Dawidi yishe inzovu. Ibyo bitera Sawuli umutima, wa mutima utanezeza Imana, wa mutima wa Sawuli wo kwinangira, byongera kumuzaho, bituma agira ishyari muri we, bituma atanezerwa Dawidi, kubera ko abantu bari bamwishimiye. Arababara kubera ko Dawidi abantu bamwishimiye. Amaze kwimikishwa amavuta rero, mu mateka y'ubwami bundi, umwana we wa mbere w'umuhungu niwe umusimbura ku ngoma. Umwana wa mbere wagombaga gusimbura Sawuli ku ngoma yitwa Yonatani. Yonatani niwe wagombaga gusimbura Sawuli ku ngoma. Umva igitangaje, wagombaga gusimbura Sawuli ku ngoma yitwa Yonatani, kandi niwe Bibiliya itubwira ko yabaye inshuti nziza kandi y'umumaro ku muntu uzasimbura se Sawuli, ariwe Dawidi. Kubera iki Sawuli yanze Dawidi? Nuko yamenye neza yuko Imana iri muri we, kandi Imana izabana nawe, kubera ko hari ibyo Dawidi yakoraga bikarenga ubwonko bwa Sawuli, akibaza uko abikoze bikamuyobera. Hari nk'ibintu nka bitatu yaba yarakoze byatumye Sawuli yibaza kuri Dawidi. Icya mbere, Dawidi yishe Goliyati. Goliyati yari yarananiye Abisiraheli. Abafilisitiya bari mu gihe cyo kwishimirwa hejuru n'Abafilisitiya. Dawidi rero araza yica Goliyati. Icya kabiri, Dawidi amaze kugera ibwami yararirimbaga. Bibiliya ivuga ngo akoresheje inanga y'imirya 10, yararirimbaga abadayimoni bateye Sawuli bagahunga. Ibyo yarabyibazaga, akibaza ati ariko uyu muntu ni muntu ki? Icya gatatu, yagerageje kumwica ariko biranga biramunanira.
yamugenze inshuro zirenga nk'eshatu enye eshanu ashaka amutera icumu, Dawidi akazibukira rigaca ku ruhande, Sawuli akaseba. Yonatani rero abonye ibyo ngibyo byose, amenya amakuru neza yuko Dawidi azasimbura se ku ngoma. Aravuga ati noneho uyu muntu uzasimbura data ku ngoma, reka ngewe mugire inshuti, abe inshuti yanjye, nubwo ari njye wagombaga kuzasimbura data, ariko reka mugire inshuti. Ubwo rukundo rwa Dawidi na Yonatani rwaje kugira umumaro, byaje gutuma Dawidi ageze ku ngoma, ariho yahaye amahirwe ya mbere witwa Mefibosheti. Dawidi amaze kugera ku ngoma, aravuga ati ariko hari umuntu twarahiranijwe nk'uko twabisomye mu ijambo ry'Imana. Icya mbere, ageze ku ngoma yaravuze ati nubwo ngeze ku ngoma, ariko hari uwambanjirije witwa Sawuli. Uwo witwa Sawuli yarangenjeje kenshi ngo anyice, ariko mu bana be harimo uwagiriye neza. Ntitaye ku rwango Sawuli yaramfiteho, ntitaye ku byo yankoreye, ariko reka nkore icyo narahiranyijwe na Yonatani. Ageze ku ngoma, Bibiliya iravuga ngo abaza abagaragu, barababaza ngo nta muntu usigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire neza ku bw'ineza ya Yonatani mwene Sawuli, kandi nkurikize indahiro twarahiranijwe. Mu magambo makeya, Dawidi na Yonatani bari barahanye igihango. Mu Kinyarwanda, guhana igihango iyo ugitatiye kirakwica. Dawidi rero nawe guhana igihango kwa Dawidi na Yonatani byatumye birokora uwitwa Mefibosheti. Ageze ku ngoma, arabaza ati nta muntu waba usigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire neza. Ngo mu bagaragu ba Sawuli hari uwasigaye witwa Siba. Siba aravuga ngo hari umuntu ukomoka kuri Yonatani, ariko ntabwo ari hano hafi, kandi ikirenze kuri ibyo ntabwo akiri umuntu wo kwifuzwa, nta mumaro yatugirira. Dawidi aramubwira ati ntabwo ayo magambo ariyo nkubajije, nakubajije ngo nta muntu usigaye wo mu muryango wo kwa Sawuli ngo mugirire neza. Siba aramubwira ngo arahari witwa Mefibosheti, uba ahantu hitwa kwa Makiri mu gace bita iyo Debari. Uwo mwana wa Yonatani witwa Mefibosheti niho ari. Ariko rero reka nkubwire mwami, uwo witwa Mefibosheti bari guhunga, umugaragu yamutuye hasi aremara ibirenge. None nubwo umushaka ngo umugire neza, ariko reka nkubwire yuko amugaye ibirenge. Ati icyo nshaka si uko amugaye ibirenge, icyo nshaka ni uko umbwira niba ahari. Aramubwira ati arahari, ati nimugende mumuzane. Aragenda aramuzana. Ayo ni amahirwe ya mbere yabonetse ku mugabo witwa Mefibosheti. Mefibosheti ahabwa amahirwe ya mbere yuko agiye kugirirwa neza n'umwami. Mefibosheti yagiye kubonabona, baraje abagaragu b'umwami, baraje baramubwiye bati umwami ari kugushaka. Agira ubwoba, ntekeza ko mu mutima we yaba yaragize ubwoba. Icya mbere cyamuteye ubwoba, yari azi ko ugiye ku ngoma witwa Dawidi, sekuru Sawuli yamwanze cyane, aramuhiga, ageragera kumwica kenshi, ariko Imana ikajya imukiza. Mefibosheti rero yumvishe ko abagaragu b'umwami baje kumureba. Reka nkubwire ngo aho wicaye uyu munsi, perezida aramutse agutumyeho akakubwira ati mugende higiriya mujye kunshakira umuntu runaka, wowe uri kutureba, akaza kukubwira ngo perezida ari kugushaka. Ntekereza ko mu mutima wawe nubwo nta cyaha waba wakoze wagira ubwoba n'ukuri. Dawidi rero nawe atumye kuri Mefibosheti, ntekereza ko yaba yarikanze akavuga ati umwami antumyeho kandi ari kunshaka, none buriya byaba bigenze bite? Ariko aravuga ati reka ngende njye kumva icyo umwami anshakaho, reka nkubwire ngo reka kujya kure, niba Imana igushaka ngwino wumva ikigushakaho. Araza, ahageze
akimubona araza yikubita hasi, aramuramya, amuha icyubahiro, aramubwira ati Dawidi, ndabizi ko data sogokuru yaguhize kenshi, ndabizi ko yashatse kukwica kenshi, ariko ndakwinginze ntunyice. Dawidi aramureba aramubwira ati humura, ntago nagutumye ngo nkwice, ahubwo nagutumye ngo nkugirire imbabazi, nagutumye kugira ngo nguha amahirwe ya mbere. Aramubwira ati aho ngaho niho yaherewe, Mefibosheti yaherewe amahirwe ya mbere yo kongera kubaho, yo kongera kugirwa neza. Dawidi aramubwira ngo humura, sinzabura kukugirira neza kubw'ineza ya so Yonatani. Yonatani yabaye inshuti yanjye nziza, sogokuru wawe yajya ahaguruka aje kumpiga, Yonatani akambwira ati uyu munsi uricunge kubera yuko bitoroshye, uyu munsi uricunga, uramenya uko ugenda ja, uramenya aho unyura, uramenya uko ugenda, uramenya uwo muri kumwe kuko data yaje. Arangije rero aramubwiye ati sinzabura kukugira neza kubwira neza ya Yonatani, kandi ndagira ngo nkubwire ngo nzagusubiza imisozi ya sogokuru wawe y'inyarurembo, kandi ndagira ngo nkubwire ngo abagaragu ba sogokuru wawe bazaba abagaragu bawe, bazagukorera uko bizagenda kose, abagaragu ba sogokuru bawe ndabaguhaye. Icya gatatu, ntago nzongera kujya ku meza tutari kumwe, tuzajya dusangirira ku meza, tuzasangira, uzajya urira ku meza amwe nanjye. Icyama nawe ugahabwa amahirwe ya kabiri, ukabwirwa amagambo meza. Icya mbere, ukabwirwa yuko utazabura kugirirwa neza, ukabwirwa yuko Imana igusubije agaciro, iguhaye agaciro, irebye imirimo yawe, icyama ukaba uri gukora imirimo yatuma wongera guhabwa amahirwe ya kabiri. Icya gatatu, icyama Imana ikongera kuguhereza ibyo kurya bigukwiriye, ikaguha ibyo kurya bigukwiriye. Yonatani, Mefibosheti yahawe amahirwe ya kabiri, yari afite ikibazo kimuremereye, yabanaga nacyo cy'ubumuga, yari yaramugaye ibirenge, ntago yagendaga neza, yabanaga n'ubumuga. Nubwo reka nkubwire ngo nubwo waba ufite ubumuga, ntago Imana yabura kukugira neza. Nubwo waba urabufite nyine, urabufite, ugomba kwiyakira ukabana nabwo, kubera yuko nta kindi wabikoraho ngo bihinduke. Yaba ari ibishoboka, twakagombye kugutera inkunga bukakuvaho, ariko kubera ko bufite nta kindi, iyakire, Imana ntizabura kukugirira neza, kandi Imana izagusubiza imisozi ya sogokuru wawe. Reka nkubwire ngo imisozi ya sogokuru wawe nkubwiye uyu munsi nkwifurije ni uguhabwa ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Mefibosheti rero ahawe amahirwe ya mbere. Andi mahirwe rero ya kabiri ariyo ntego y'icyigisho cyacu. Igihe cyarageze, abantu bajya gushaka abantu bo kwica bo mu muryango wa Sawuli, bajya gushaka abantu bo kwica. Baragenda babwira umwami ngo turashaka abantu bo kwica bo kwa Sawuli, kubera yuko hari ibyo Sawuli yadukoreye bitari byiza, nzavugaho ubutaha. None uyu munsi reka nkubwire, Dawidi ahita abwira abo bantu ngo ndababaha, kubera yuko yahise ajya kubaza Imana, arabaza ngo mbese Mana, aba bantu ko bari kunsaba abantu bo kwica mbabahe? Imana iramubwira ngo mbabahe, ariko Imana irokora uwitwa Mefibosheti. Mefibosheti kubw'urukundo Dawidi yari afite rwa Mefibosheti, atitaye ko abana n'ubumuga, atitaye ko afite ubumuga, atitaye ko amugaye ibirenge agenda acumbagira, atitaye ubumuga afite bwaribwo, aravuga ngo kubw'ineza ya Yonatani uwitwa Mefibosheti sindamutanga. Reka nkubwire ngo Imana iguhaye amahirwe ya kabiri. Reka nkubwire ngo icyama aya mahirwe ya kabiri uhawe ukayabyaza umusaruro, ukaza kubaha Imana. Reka mvuge ku bantu nka babiri, cyangwa reka mvuge umwe. Bahawe amahirwe ya kabiri. Uwitwa Ezekiya yari umwami wa Isiraheli, ahabwa amahirwe ya kabiri. Igihe cyarageze, Bibiliya irambwira ngo igihe kiragera, Hezekiya aragwara yenda gupfa.
ngo amaze kwenda gupfa, Imana imutumaho uwitwa Yesaya iramubwira ngo genda ubwire Hezekiya atanga ibyo mu nzu ye, kubera ko igihe kigeze akaba agiye kuva ku isi. Ariko uwitwa Hezekiya arangije arasenga, abwira Imana, arahindukira ngo yambara ibigunira, arahindukira ava mu cyerekezo yajyaga aryamamo, ava mu cyerekezo uko yajyaga akora, arahindukira ngo ava ku bwuririro aragenda ajya ivure, asenga Imana, arayibwira ngo Mana wibuke yuko najyaga ngendera imbere yawe mu by'ukuri kandi ntunganye, mfite umutima uboneye. None kubw'iyo mpamvu ntago wambabarira ukansubiza amahirwe ya kabiri nkongera kubaho. Imana ihita ituma kuri Hezekiya, iramubwira, ihita Yesaya atari yagera mu murwa, Bibiliya irambwira ngo Imana ihita ibwira Yesaya ngo genda ubwire Hezekiya ngo nkongeye amahirwe ya kabiri, ugiye kubaho, humura nkongera imyaka 15 y'ubuzima bwawe. Amubwire ngo Imana iguha amahirwe ya kabiri kandi babyaza umusaruro. Cyabikoze mu bantu bagiye bahagwa amahirwe ya kabiri, hari abantu bahabwa amahirwe ya kabiri bakayapfusha ubusa. Reka nkubwire ngo uyu munsi niba uhawe amahirwe ya kabiri uyabyaza umusaruro. Hezekiya nubwo yahawe amahirwe ya kabiri, ariko yiyogeje mu mutima we ntiyanezeza Imana, bituma Imana itamunezererwa. Reka nkubwire ngo nuhabwa amahirwe ya kabiri, mugabo nuhabwa amahirwe ya kabiri yo kubaho, ushake icyaguhuza n'Imana, ushake ikintu cyanezeza Imana ku buzima bwawe, ukazahabwa ubugingo buhoraho. Mugore nubo hawe amahirwe ya kabiri, shaka icyakunezeza. Kubera ko hari abantu bari guhabwa amahirwe ya kabiri, reka nkubwire ngo mu Rwanda twahawe amahirwe ya kabiri. Uyu munsi dufite amahirwe ya kabiri yo kuba turiho, ukaba uriho wowe ubwawe, wahawe amahirwe ya kabiri yo kuba ufite ubuzima. Reka nkubwire ngo ayo mahirwe ya kabiri wahawe uyabyaza umusaruro, wubaha Imana, kuko icyo Imana ishaka ni ukuyubaha, ukubaha amategeko yayo, Imana ikazaguha ubugingo buhoraho nk'uko yabusezeranyije abayikunda. Igitabo cy'umugabo witwa Yakobo yaranditse ngo igice cya mbere umurongo wa 12 havuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, igihe Imana yasezeranyije abayikunda. Reka nkubwire ngo mwifurije kuzahabwa ikamba ry'ubugingo igihe Imana yasezeranyije abayikunda. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ndagushimye ko abanye natwe muri aka kanya kuri iki cyigisho tumaze kumva cy'amahirwe ya kabiri. Reka umwuka wawe wera azagishyigikire ku muntu wese uri bucyumve, kize kumugirira umumaro, umwuka wera aze kumutera kwitekerezaho, yumve ko yaba yarahawe amahirwe ya kabiri, bituma agira ishyaka mu mutima we wo gukora ibyiza, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.